Ajya kunyongera. Ariko muri kunshaka. Oya, ariko nta byo gushaka ko nawe ujya ubaduka ushaka. Ajya kunyongera. Ngiye nakubwiye ngo mwereka ndebe, sinjye ushima se? Ujya umunyongera. Nyine weho mwereke Ujya dore se unyongera. Ko mbona wasaze wayagaye. Ntabwo ari ukuyagara nyine, ndashaka kumwereka ibyo utarigera umwereka. Ujya umunyongera. Ntabwo weho umwereka ibyo biri ku mutwe wawe. Oya, doggy style noneho ni nayo nuza unyungamo neza bikemera. Sure. Kumva ukanamushikingira gutya. Kurenza uko wamuha se wese wese we. Kubwira ko asanzwe ari umukiriya. Ni umukiriya, arabizi, arabizi, nta kintu Umuntu ari utazi, nicyo kwiga. utazi, nta kintu utazi, ahubwo ugira hino tukwereka. Ese ko musamaye munyereka, mwari muzi ikinzanye? Ko njyambwiye ko Hano ni mu isoko, waje kugura iki gituma utagura? Ucuruza hariya kuri alimentation? Niho ncuruza, ariko Nari ko hari ibyo bicuruza ibyo. After job I have another job. Ntabwo mubajije ibindi ukora, mbese mujye ntabwo. None se hano uje mu rugo, uzi ko mfite na supermarket, uzi ko mfite supermarket? Iyi niyo supermarket, iki nicyo gicuruzwa kigezweho. Nanjye ubwanjye ndi igicuruzwa subi. Gusa ugeze kuri angahe igicuruzwa we? Ndi kuri 50K. Koko mana ya Umva. Inyamugozi. Bro. Kuri angahe? Oya, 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 oya. Umva nyine ga. Njyewe nari nje kureba niba twinvestiza muri alimentation yawe. Umva nyine, umva utuje, sibyo? Hanyuma? Erega inyuma y'ubuzima Oya, haba ubundi genda hariya, buzima. Genda hariya. Nyuma y'ubundi buzima haba ubundi Ubwo buzima None nawe se uzabubona. nyuma ya supermarket hari akandi kazi? Akantu tugize. Uranyereka iki? Wenda iriya style ntabwo wayikunze, gusa ngende ready yo gukora. Uwo munsi uzaba uri tayari uzampamagare wowe kunyereka. Oya, turi tayari, baby, come on. Oya, oya, oya. Come, umva. Ntabwo ugira gahunda, ntabwo kibabarira. Umva, uriya nyine ni agakiriya arabeshya ko akunda ubeshya umujama ngo mfite supermarket, akagira ngo wenda ari iwawe mu cyumba uyifite, kandi wowe mu cyumba haberayo ibindi bintu, baby. Maze nari nzi. Akuzi, baby, uzi abagabo bagiye batwifuza wowe? Reka ari buze kwigarura n'ubundi we yagiye kari kumushima, kamushima, ari buze kugaruka noneho atanga 100. Namwe mu bakiriya. Umva, reba umuntu ukinjiza utamubwira morning, morning. Hano mwamwereye. Umva, tuba twahejeje sha. Bimeze bite se? Umuntu yanze gusohoka ngo abantu batamubona. Ese ntabwo mugira uruganiriro rw'ahantu abantu baganirira? Umva, izi Kigali ni uko zimera, saro nicyo cyumba. Njye ndangisha, ntabwo nzi ko utuye hano. Umva, nahatwibera. Byashyira muri Biranyuramo. Hose bikanyuramo. Neza, binihuta. Ariko nawe waravuze, bro. Narabuze n'akazi. Ehewe sha, umva, si natwe ntuzaturangiye akazi. Kandi wikorera. Ngenda pfuye rwose, ndanabyuka kuva mu gitondo. Uzirahe muri? Umva sha, waba nazibonye basi. Umukobwa uri kumurabana? Uyu ni umudodo. Ubona ari sawa. Wabibonye? Utabibona mbwiye. Ngenda ahantu henshi, ntabwo. Uyu nguyu nanjye ubwanjye arancanga sometime, hasi umva, mbese birancanga none se. Nari. Ngera hano ku buriri. Shyara neza amaguru yose, akira n'umusego wegamitse. Ntabwo mwakira abantu. Ahubwo wowe ushaka ko twakira. Sinzi impamvu nyereka ka kantu wambwiye. Nyereka ukuntu bimeze ka kantu wambwiye, muzaze ndebe. Mbese. Cyangwa wagira ngo urebe. Uragira ngo umurebe, nako nanjye ndahari, uransanze nari nzi kuzizana. Njye ariko muri kuncanga. Baby, igituza yawe n'umuja muri rusange. Ariko buri inshuti ziba kwinshi se, namenya uri kuvuga iki? Sinabwo yabyibwira. Nawe ariko nawe ni umuntu mukuru, ariko aho ngaho ari gushaka. Ntabwo uzabyibuka. Cyane. Bavuga. Uvaho atipe gatoya nk'aho se baba bafite kantu. Ntiwamenya, ariko wewe ukunda ibigabo bibyibushye, ariko Nyereka, ariko ndi kwihuta, ntabwo ndi butinde hano. Umva nyine, weho kandi. Ngewe reka mubwire, sibyo? Yemeje kure. Yaje nyine kureba ku bintu byifashe ku isoko ngo. Ariko ndi ready, nimba ari nanjye ushaka naguha show. Ariko natwe twese twaguha show, ntiwabyamenyera, bro. Nyereka nyine ndebe ndebe nimba bivamo mbone kumwemera. Hari aho. Njyewe ni umukiriya wanjye usanzwe, baby. Weho nyine mwanzu umwereke, njye ibyo mukorera urabizi, kandi no kumwereka ntabirenze. Asobanura. Gusa yakwitaje, bro. Icara hano, man, ibintu byose ni No, njye ntabwo ari ukukwi ubu wigize umuhaka inyuma kuri akaguru ugiye. Umva, ntabwo akunda dog style. Nta, ubwo uyimuha nabi. Okay, ngaho Gute se? try. Yaya? Just try. Ajya kunyongera. Iri kumurika cyane. Oya, ariko nta byo kugucana, ariko nawe ujya ubaduka. Ajya kunyongera. Njyewe nakubwiye ngo munyereka ndebe, sinjye ushima se? Ujya umunyongera. Nyine weho mwereke. Ujya Uretse ko mbona wasaze, wayagaye. Ntabwo ari ukuyagara njye, ndashaka kumwereka ibyo utarigera umwereka. Ujya umunyongera. Ntabwo weho umwereka ibyo biri ku mutwe wawe. Oya, doggy style noneho ni nayo nuza unyongamo neza bikemera. Sure. Kumva ukanamushikingira gutya. Kurenza uko wamuha se. Rekera, Wese rekera, wese wese wese. Ibi ni byo wambwiraga ngo ujye gucuruza. Ukabishyira hamwe, ibi nibyo ducuruza, baby. None se ufite itungo riramugoboka rimba. Niba uriya nahuriye nawe ku isoko ngira ngo ufite ibindi bicuruzwa, kumbe ni ibi ngibi. Ariko ntabwo Umaze.